izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Ndakuramutsa Mariya, wishimye muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira, amina. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, ibahwe n'ubu n'iteka ryose, amen. Nyagasani Yesu, turagushimiye aka kanya duhaye twisunze Bikira Mariya, Yosefu mutagatifu, abatagatifu Petero na Pawulo, Petero na Pawulo intumwa n'intumwa zawe ntagatifu zose, abatagatifu bazi izina ryawe bakamena amaraso yabo, bakweguriye ubusugi bwabo, abitagatifuje barashinze urugo, twifatanyije nabo bose mu izina ryawe Yezu, n'abamarayika batagatifu bakuru, mutagatifu Gaburiyeli, mutagatifu Rafayeli, mutagatifu Rafayeli, Gaburiyeli, na Mikayire. Amasengesho yabo Nyagasani Yezu Kristo turayisunze, kandi twitwikirije amaraso yawe, kugira ngo ibyo tugiye kuvuga kano kanya biheshe izina ryawe ikuzo, bituma abantu bakumenya, bagukunda kurushaho, imitima yikingura, kugira ngo Roho Mutagatifu wawe ayisendere nko ku munsi wa Pentekosti. Nyagasani Yezu, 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 turakwinginze Yezu Nyirimpuhwe, urinde umuntu wese uzumviye iki kiganiro, umutwikiriza amaraso yawe n'abe bose, inshuti ze, bene wabo, buri wese umukize kuri roho no ku mubiri. Twikiriza uyu muyoboro amaraso yawe matagatifu, maze ubuhindura umuyoboro wo kwiza urukundo rwawe, kubohora roho, gukiza imibiri, mu izina ryawe Yezu. Nyagasani Yezu, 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 uri muzima nta kikunanira. Akira abatwanga bose, baha umugisha, amashitani ibikorwa byayo bishwanyaguze kubw'amaraso yawe matagatifu, naho abantu ubahindure kubw'amaraso yawe matagatifu. Imitego yose baduteze wisenyaguza amaraso yawe, mu izina ryawe Yezu, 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 Yezu. Roho Mutagatifu rero namanuke kano kanya twiyoborere, buri wese amufashe kwinjira mu kuri, ariko wowe Yezu, kwinjira mu rukundo, wowe Yezu, kwakira ibyishimo tanga, Nyagasani Yezu.
aka kanya mu izina rya Nyagasani Yesu turateranye kugira ngo tuganire kuri iri jambo twasomewe ku cyumweru cya 20 mu mwaka wa liturujia ariwo turimo, ni ku cyumweru gishize, aho batubwiraga bati Yesu ageze mu gihugu cya Kayisariya Filipo atangira kubaza abigishwa be ati abantu bavuga ko umwana w'umuntu ari nde? Baramusubiza bati bamwe bavuga ko ari Yohani Batista, abandi ko ari Eliya, abandi ko ari Yeremiya cyangwa umwe mu bandi bahanuzi. Yesu yongera kubabaza ati mwebwe se muvuga ko ndinde? Simoni Petero aramusubiza ati wowe uri Kristo, umwana w'Imana nzima. Yesu amusubiza agira ati urahirwa Simoni mwene Yonasi, kuko atari umubiri n'amaraso byabiguhishuriye, ahubwo ni Data uri mu ijuru. Noneho nkubwiye ko uru rutare, kandi kuri urwo rutare nzubakaho kiliziya yanjye, n'ububasha bwo mu kuzimu ntibuzayitsinda. Nzaguha imfunguzo z'ingoma y'ijuru. Icyo uzaba waboshye munsi kizabohwa no mu ijuru, n'icyo uzaba wabohoye munsi kizabohorwa no mu ijuru. Hanyuma yihanangiriza abigishwa kutagira uwo babwira ko ari Kristo. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Mutagatifu Matayo rero yateze amatwi, none atugejejeho amagambo akomeye cyane. Twagiye twumva inyigisho zinyuranye ku cyumweru gishize, ariko njyewe ndagira ngo ngaruke kuri uyu murongo ku buryo bwihariye, cyane cyane atari inyigisho nk'inyigisho nshaka gutanga, ahubwo ari inama. Yesu ati noneho nkubwiye kuri uru rutare, abwira Petero, kandi kuri urwo rutare nzubakaho kiliziya yanjye, n'ububasha bwo mu kuzimu ntibuzayitsinda, n'ububasha bwo mu kuzimu ntibuzayitsinda. Nzaguha imfunguzo z'ingoma y'ijuru. Icyo uzaba waboshye munsi kizabohwa no mu ijuru, n'icyo uzaba wabohoye munsi kizabohorwa no mu ijuru. Hari ikintu twemera bitugoye, ububasha kiliziya ifite, kiliziya gatolika ntagatifu, kandi iyo kiliziya mbere na mbere mu rwego nyobozi n'abayobozi bayo ni papa n'abepiskopi. Twabishaka tutabishaka nuko bimeze, nta n'icyo dushobora kubihinduraho, nuko bimeze. Iyo kiliziya nyobozi rero yahawe ubutumwa bwo kuyobora. Nta muntu wavutse ngo avukane ubwo bubasha, yarabuhawe. Ariko kubwemera biratugora, kubwemera biratugora. Yesu rero niwe utanga iyo ngabire, niwe utanga iyo ngabire yo kuvuga kwemera kuyoborwa n'abayobozi ba kiliziya, kubatega amatwi, kugendera ku nyigisho za kiliziya aho kugendera ku zawe bwite cyangwa se iziyirwanya. Birababaje ko nk'umuntu ashobora kugira urubuga ruvuga inyigisho za kiliziya, abantu ntibarwitabire, ariko yashyiraho ururwanya kiliziya bakajyayo ari benshi. Iyo umuntu atangiye gutuka papa, ashobora kubona abamutega amatwi benshi kurusha kuvuga ibigwi bye, cyangwa se kuva uru rubuga rugiye kujya rushyirwaho inyigisho za Papa Francisco, ugasanga abantu bararuhunze, ariko washyiraho ati uriya mupapa aratunaniye, tugiye gushyiraho urubuga rwo kumurwanya, ugasanga ubonye benshi kurusha abo gutega amatwi inyigisho. Ibyo ngibyo bishobora no kubaho mu nzego nyinshi zinyuranye. Ibyo ari byose rero, ubwo bubasha burwanya ukuri, burwanya kiliziya, ntabwo ari ubwa Roho Mutagatifu. Nibura ari igihe umuntu
ashobora kwinjira mu kintu atazi icyo ari cyo, we yibwira ko ari ikintu cyiza yinjiyemo. Bishoboka bite ko wowe uri umukirisitu gatolika ujya ukanda, reka tubyite kwiyandikisha, ruba ari ijambo ryumvikana, wiyandikisha ku rubuga rutuka papa, rugatuka abepiskopi, rukabasebya. wowe wenda uribwira uti ndagira ngo menye ukuri, ariko se uko kuri kukumariye iki? Ukuri kutagira urukundo. Yesu Kristo yatwigishije akoresheje Pawulo intumwa ati urukundo ruhimbazwa n'ukuri, urukundo ruhimbazwa n'ukuri. Ahantu rero hose ahatari urukundo, ukuri guhari kuba kwihishemwo ikinyoma, ariko icyo kinyoma ntikigaragare, ukavuga uti no. Kadukomeze tuzirikana ku butumwa bw'ubuyobozi bwa Kiliziya n'icyo Yesu ashaka ko twebwe dukora. We uvuga ati uru rutare, kandi kuri urwo rutare nzubakaho Kiliziya yanjye, n'ububasha bwo mu kuzimu ntibuzayitsinda. Ububasha bwo mu kuzimu rero burwanya Kiliziya, ariko ntibuzayitsinda. Iyo Kiliziya mbere na mbere burwanya ni papa. Nka bya bindi bajya bavuga ngo zitukwamo nkuru. Iyo se ikibi nyine ikabya igitero mbere na mbere kuri Kiliziya gatolika, ikigaba kuri papa. Ujye ubimenya neza. None igakurikizaho igabye igitero muri diyoseze, mbere na mbere ikigaba ku mwepiskopi. Kandi Sekibi uburyo irwana turabizi. Intwaro za Sekibi, urwango, ibinyoma, gusebanya, kuzimura, n'ibindi byose nyine bishobora kwaka imbaraga nyine uwo muyobozi. Biragaragara no muri ibi bihe ko Sekibi yahagurukiye ubuyobozi bwa Kiliziya. Umuntu wari umukristo gatolika ashobora gufatwa muri uwo mutego, akibwira ko arimo kubaka Kiliziya ye, arwanya ubuyobozi bwayo. Sekibi yamubeshye. Nkuko twabizirikanaga cyane cyane iyo nyine umuntu ahera ku byaha bikorwa muri Kiliziya, ababikora bari bo bose, umuntu yagombye gukora iki? Mbere na mbere Yesu yagufashije kubona ibyaha by'abandi, abaguhamagarira wowe kuba intungane. Ntabwo akubwira ngo kurikiza bariya, ahubwo babera urumuri. Babera urumuri. Ntawe rero ugomba gucibwa intege n'ibyaha bishobora gukorwa n'ubuyobozi na bamwe mu bayobozi ba Kiliziya, ngo hanyuma ahinduke umwanzi wa Kiliziya. Ahubwo icyo yagombye gukora ni ukuyikunda kurushaho, igihe abonye nyine intege nke zayo. Ariko ntitugomba kwiyibagiza ko ibyo byaha uko byangana kose ntibishobora gutuma Yesu akura ububasha bwe muri Kiliziya. Niyo mpamvu nyine Yesu avuga ati nzaguha imfunguzo z'ingoma y'ijuru. Icyo uzaba waboshye munsi kizabohwa no mu ijuru, n'icyo uzaba wabohoye munsi
kizabohorwa no mu ijuru. Hano ibyo Yesu yagiye avuga ntabwo yashyizeho ngo wowe rero ngo izo mfunguzo ndaziguhaye, ngo ariko ngo nuzibika nabi zizatakara, cyangwa se ngo nuko ari ibyaha ngo izo mfunguzo nzazikwaka. Yesu yazitanze azitanze. Ntiyarayobewe ko muri kiliziya hazajya habonekamo nyine abantu nka Yuda, nta nubwo bazigera babura. Ibyo byose Yesu yarabirebaga, ariko izo mfunguzo yarazitanze. Niyo mpamvu ubwo bubasha bwa kiliziya ntaho buhuriye n'ibyaha byaba yirimo. Urabyumva? Hari umuntu ushobora kwibeshya ngo rero ngo ugiye mu misango ngo umupadiri ngo w'umunyabyaha ngo burya Yesu ntaza mu Karistiya. Reka da, uribeshya. Ngo burya ngo umupadiri ngo ufite ibyaha ngo yaguhe penitensiya ntifata. Uribeshya. Ubwo bubasha Yesu yabutanze ku buntu kubera amaraso yamenye ku isi atitaye aho ameneka. Ibyo rero umuntu agomba, ibyo biraturinda bikatubeshaho. Ni ukuvuga iki? Niba ushaka kwitagatifuza, ntabwo umuyobozi runaka wa kiliziya zigera bikubuza, kubera ko muri we yabishaka atabishaka ariko igihe cyose azabishaka byanze bikunze. Igihe cyose ubwo butumwa gishaka kubukora hazamuvamo ububasha wowe bugukiza, naho we yaba atarimo kwikiza. Ariko noneho njya nkunda rimwe na rimwe kuvugana n'abantu bafitanye ikibazo n'ababyeyi babo, kuko nyine hari ababyeyi bamwe kubera ibikomere banyuzemo usanga rwose bafite umutima mubi, bagirira nabi abana babo ku buryo burenze. Ariko rero njyewe nkunda kubwira abo bana, umenye ko wowe ibyo yagukorera byose bibi, wowe uramutse ukoze nk'ibyo gukorera ntabwo ingaruka zizaba zimwe, kuko we ni papa wawe cyangwa ni mama wawe, wowe ibyo ntushobora kubihindura. Ni ukuvuga ko rero ugomba kwirinda ikintu cyose umukorera kibi cyangwa umubwira, kugira ngo bitaba intandaro yuko ibibi bye biguhindukira imivumo. Kuko naho yakuvuma ati, niba wowe mu mutima wawe huzuye urukundo rwe kandi ntugire ikintu kibi umutekerezaho cyangwa umukorera umuvugaho, iyo mivumo ni kugeraho. Ariko akenshi abana nyine kubera nyine isa ikibira mushotora ikoresheje ababyeyi kugeza igihe nakinguye, nawe agahaguruka akabarwanya. Iyo arwanye nabo rero cyangwa se atangiye kugira ibya se kibi mu mutima we, arwanya se cyangwa nyina, niho imivumo, ibyo bitutsi bamutuka bihinduka imivumo koko kandi gakora. Ibyo ari byo byose rero utsinze iyo nabi, ariko rwari n'abana babi nyine nabo bagirira nabi ababyeyi. Ibyo ari byo byose ibyo reka mbivuge, mama wawe papa wawe ni kugira ngo ufungure umunwa umutuke, ni amahano akomeye. Mu isezerano rya kera muzi ko byahanishwaga urupfu. Urutinyuka gutuka se, gutuka nyina, ni amahano akomeye. Noneho rero reka twinjire muri kiliziya yacu. Padiri mukuru wa paruwasi yawe ni umubyeyi wawe, n'abasaseredoti bo muri paruwasi yawe. None se mu ntege nke zabo cyangwa mu butungane bagerageza gutunga mu mitima yabo cyangwa gutuza mu mitima yabo, ni ababyeyi bawe, niwe Yesu yaguhaye muri icyo gihe. Uhamagarirwa rero kubakunda. Muri diyosezi kimwe, umwepiskopi wa diyosezi kanaka ni umubyeyi w'iyo diyosezi, ni umubyeyi wari umukristo gatolika wese uri muri iyo diyosezi. Ndetse ububasha bwa buri mwepiskopi ntabwo bugarukira kuri diyosezi. Buri mwepiskopi afite ububasha kuri kiliziya yose. Aba ari umubyeyi w'abakristo bose bo ku isi. Ku buryo rero guhangara umuntu agatuka umwepiskopi we, agatuka padiri mukuru wa paruwasi ye, cyangwa se umupadiri uri muri iyo paruwasi, ntabwo bishobora, ingaruka ntizishobora kubura, kimwe na wa mubyeyi twavuze. Ibyo rero se kibusanga ishuka abantu
cyane muri ibyo ngibyo. Ariko noneho gutuka ntabwo ari ugufungura akanwa ngo umubwire ngo ni iki cyangwa se umwohereza ibitutsi muri telefoni, ahubwo hari no guhimbira umuntu ibyo atakoze akabitereka hariya. Uti ninjiye mu biro rwose yaramfashe kandi nta byabaye. Ariko ibyo ntibivuze ko ntabafata abantu. Kuri nako kujye kuvugwa, kuko nshobora kuvuga gutyo umuntu agatekereza ko ati yarashaka kuvuga ko se bitajya bikorwa. Birakorwa. Hari abantu kuko bagiye nyine bahura nako kaga, Sekibi yagiye itegera aho hantu ikabagirira nabi, ikoresheje abashumba babo, ariko ni nabayo ku rundi ruhande. Ariko rero cyangwa se bakoreramo icyo nyine ibyo ni ibindi nuko umuntu yabyitwaramo nabyo bifite umurongo wabyo. Ibyitwa gusebya umuntu, guhimbira umuntu, guharabika, nabyo bibaho, nabyo bireze. Icyo umuntu agomba kubimenya. Hanyuma ibindi rero ni ibyo kuzimura, kugenda nyine uvuga intege nke zabo uziririmba nkaho ari bwo butumwa wagombye gukora. Ibyo twabonye ko mu butumwa duheruka gutanga ko iyo umuntu avuze atyo aba yiyatse imbaraga mu kanwa ke zo kuzabasabira ngo iryo sengesho rigira akamaro. Roho Mutagatifu rero niwe utanga ingabire yo kugira ngo abakristo bishyire hamwe bashobore gufasha abashumba babo, aho kugira ngo bishyire hamwe babarwanya cyangwa se babarwanya ku buryo batazi. Hari igihe umuntu ashobora kwibwira ngo ni uburyo bwo gufasha kandi atari bwo. Urugero, ukabona padiri mukuru wawe arakora ibintu bitari byo, aho kugira ngo wenda uhaguruke ugende ubimubwire, cyangwa se umwandikire nyine iyo baruwa ushyireho n'amazina yawe, ukajya ukandika urupapuro rudasinye, ugakora ku buryo utazamenyekana. Ibyo ni ibikorwa bya Sekibi. Yesu Kristo yatwigishije ko ukora ibikorwa by'ukuri ajya habona. None se ko ibyo umubwira ari iby'ukuri, urihisha kubera iki? Niba kandi urimo wihisha kugira ngo hatagira ukugirira nabi, uri ikigwari. Ibyo ntacyo bizamara, nta buhanuzi burimo. Umuhanuzi uhisha abantu batazi, uwo nta umuhanuzi urimo. Niba hari ibyo urwanya, birwanya ku mugaragaro, cyangwa se uceceke birangire. Ariko wishaka kwihisha inyuma y'impapuro zitagira izina, ariko urumva uzi ko ari nko guhanagura izina ryawe. Wowe ibyo bintu ni ibyawe, urihishe, ni ibikorwa nyine by'umwijima, ntabwo ari iby'urumuri. Muri Yohani 3:21 Yesu aratubwira ati ukora uri mukuri cyangwa se ukora iby'ukuri ajya habona. Njyewe nitwa kanaka, nakubonye aha n'aha wasinze, nk'umukristo wawe birambabaza, ndimo ndagusabira, ariko kandi ndagusaba kubireka. Hinduka. Tinitwa kanaka, ntuye aha n'aha, telefone yanjye niyi, email yanjye niyi, niba ushaka ko tuvugana uzampamagare tuvugane. Wakwandika utyo, aho kwihisha inyuma y'impapuro zidasinye. Izo ngizo Sekibi barazikoresha cyane. Uwo muntu ntazigera kumenya ikizakurikiraho niki. Azatangira atekereza ati umenya ari kanaka, abantu benshi bazakuzire. Utangira ubibe mu bantu urwikekwe kubera amabaruwa yawe adasinye. Uzaba urimo ubibi nabi, Sekibi zabirimo gukoresha. Wabibwira ngo urimo urakora neza, ngo urwanye ibibi. Yejya hagaragara rero, rwanye ibibi mu izina rya Yesu, urahagaragara. Urihisha kubera iki? Naho rero ukora iby'ukuri ajya habona, agira ngo agaragaze ko ibyo akora biba bikorewe Imana. Yohana 3:21 Padiri mukuru azagutwara iki niba ugiye kumureba ukamubwira uti ibi ntibigenda neza?
niba umwandikiye nyiri iyo baruwa ugashyiraho izina ryawe ugasinya ko ari ibintu wiboneye n'amaso yawe kandi bidahwitse, cyangwa se niba ari n'umwepiskopi, nta muntu n'umwe kuri iyi si udakeneye kubwizwa ukuri, cyane cyane yabwirwa n'umuntu umukunda. urabyumva? kuko niba urimo bikoreshwa n'umujinya cyangwa n'ubugome cyangwa n'izindi nyungu ntazizi arizo, ni hahandi ibyo ntacyo bimaze, n'ibikorwa nyine bya sekibi nabyo. ariko niba ari urukundo rwa kiliziya ruguhagurukije, nyuma yo gusenga uwo muntu ukamwandikira cyangwa se ukamubwira ugashyiraho izina ryawe, ndifuza ko twanavugana, usibye n'iyi baruwa nanditse. uko niko abakristo bagombye gukora, aho gutangira gukorera mu mwijima. kuko hari igihe nyine umuntu yibwira ati ni uburyo nyine bwo gufasha. reka da, urimo na bibi nabi. urugero narutanze, ukuntu wowe urandika ibaruwa wishyira ahagaragara, ese ubundi ku ibaruwa yandikiwe umuntu yohererezwa nyine uyoherereje abandi, kuki urayishyira ku rubuga rwawe kubera iki? urumva nyine harimo ikintu kitagenda. iyo baruwa yandikiwe uwo muntu kandi uyishyize ku rubuga rwawe, niba ari rwa Facebook n'urubuga urumva ibyo bintu se n'ibiki? nako ntuyishyira ku rwawe, uyiha abantu nyine ngo bazayitangaze ariko ntibazanakuvuge. ibyo bintu, iyo nzira abantu bose bagirimo rwose, niba bashaka gukoreshwa na Roho Mutagatifu nibagireke. niba kandi bashaka ko Roho Mutagatifu ko bakoresha, nibemere bajya ahagaragara. ese ko ibikorwa bakora ari byiza, barihishira iki? nibajya ahagaragara nyine uwo padiri mukuru akubone, uwo mwepiskopi akubone, njyewe rwose biriya simbishyigikiye, dore nitwa kanaka, kandi ndimo ndasenga kugira ngo ibyo bikorwa bishwanyuke, bisenyuke muri diyosezi yacu. uzaba udakorera muri Roho Mutagatifu? abo ngabo nibo kiliziya ikeneye, abo ngabo nibo bibubaka kiliziya. nguko abatagatifu bakoze, ba Mutagatifu Gatarina w'i Siena, ba Mutagatifu Antoni wa Padua, n'abandi batagatifu bose bagiye babwiza aho mu bihe byabo kuri, ariko batihisha inyuma y'impapuro zidasinye. ibyo bikorwa nibo by'umwijima. ababiguyemo bakwiye gushaka penitensiya, kuko ni icyaha kubiba urwikekwe mu bantu. noneho rero reka twongere ku ikindi, icyo cyo twavuze, gutangariza abantu icyaha cy'umuntu batakizi, ibyo ni amahano akomeye. ibyitwa ni roho mbi y'ubujajwa, tubivuze mu ijambo rikomeye, ijambo ryiyubashye, twavuga roho mbi y'ubuzimuzi. akenshi nyamara wenda si nabyo. noneho niba bitabaye ubuzimuzi, ni uguharabika icyaha, noneho kirakuze kurushaho. ariko nicyo cy'ubuzimuzi nticyoroshye. umuntu wese naho yaba umunyabyaha, naho uko yaba ateye kose, nta ushobora gukizwa nuko ibyaha bye byashyizwe mu ruhame, nta n'umwe. niyo mpamvu nyine muri Kiliziya Gatolika haba penitensiya, kandi igatangirwa mu ibanga. ntibyemewe kuyitangira kuri telefone, ntibyemewe kuyitangira, kubera ko telefone ishobora kumvwa n'abantu benshi. abo bakora muri izo serivisi mbese z'iyo kompanyi ya telefone, bashobora nyine kumva igihe bibaye ngombwa babyumva. niyo mpamvu nyine Kiliziya ubu ngubu itemera ko abantu baherwa penitensiya kuri telefone, igasaba abasaseredoti kugira ibanga rya penitensiya, ibanga rya penitensiya. none rero wowe washoboye kumenya wenda amakuru ku cyaha cya kanaka, ugitangarije isi yose, tuvuge kuvuga ukuri, nyamara uko kuri ni kwa kundi kwihishemo ikinyoma, kwihishemo ahubwo se ikinyoma. uburyo bwiza bwo kurwana, nk'uko turimo tuvuga urugamba, mbere ni ugusenga, ugasenga ibyo bikorwa. biriya nabibonye koko,
muri paruwasi yacu, muri diyosezi yacu harimo harakorwa ibi. Reka twishyire hamwe dusenge tubisenya. Umubyeyi Bikira Mariya abikubita igishura cye bishwanyuke, abantu bahinduke bagaruke muri kiliziya ya Yezu Kristo, cyangwa se bayikorere by'ukuri. Noneho rero byaba ngombwa iriya vanjiri igakurikizwa. Yezu Kristo aho tubwira ati umuvandimwe wawe naramuka acumuye umusange maze umuhane mwiherereye, nakumva uzaba ukijije uwo muvandimwe, natakumva uzashaka umuntu umwe cyangwa babiri kugira ngo ibyo bikiranurwe n'abagabo babiri cyangwa batatu. Niyanga kumva abo ngabo ubibwira ikoraniro, niyanga kumva ikoraniro abakubereye nk'umunyamahanga n'umusoresha. Ndababwira ukuri, ibyo muzaba mwaboshye munsi byose bizabohwa no mu ijuru, n'ibyo muzaba mwabohoye munsi bizabohorwa no mu ijuru. Byongeye kandi ndababwira ukuri, niba babiri muri mwe ku isi bashyize hamwe ngo bagire icyo basaba, bazagihabwa na Data uri mu ijuru. Kuko iyo babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe mu izina ryanjye, mba ndi hagati yabo. Urumva aho ngaho turumva izo nama ebyiri, isengesho n'ibyo byo guhana umuntu, mbere na mbere umwe babiri bahana umwe, hanyuma ikoraniro ariyo kiliziya. Ibyo byose rero, izo ntambwe iyo zidakurikijwe, Sekibi nyine abyinjiramo. Ibyo wowe watekerezaga gukora uvuga ngo ugiye gufasha abantu, ugasanga nyine Sekibi irabikoresheje, ahubwo isenya kiliziya ya Kristo Yezu. Ngira ngo ibyo ngenda bivuga mpereye nyine ku bantu bashyize ahagaragara nibura amabaruwa abiri bandikira abepiskopi b'u Rwanda. Umva, njyewe nta muntu n'umwe nzi muri abo bantu, ariko ndamutse hari umuntu nzi muri bo, ibi ngibi mvugiye nawe nabimubwira. Mwakoze amakosa, ukwiye gusaba imbabazi, ugashaka penitensiya. Niba kuko ari abakristo gatolika, kuko birashoboka ko bashobora kuba atari nabo, hari abandi bantu biyitirira ko ari abakristo gatolika atari nabo. Ibyo rero ntabwo ari uburyo bwo kurwanirira kiliziya, ni ukuyirwanya. Wenda umuntu atabizi, ariko uyirwanya. Intwaro za Yezu Kristo ni urukundo, ni isengesho, ni ukuri, kuvukana n'urukundo, kugakurana n'urukundo, kukabaho mu rukundo, kugakuza urukundo, kukarinda urukundo, kukanindwa n'urukundo. Nkuko Pawulo intumwa mutagatifu abitwigiye, ni ijambo rya Kristo Yezu. Nkuko nyine mu Banyefezi 6:10 kugera kuri 20 Pawulo mutagatifu intumwa bitubwira. Ikindi ko ibikorwa nyine bya Sekibi akenshi bigenda nyine byihishahisha gutyo, umuntu akaba yakwibwira ngo nta bantu Sekibi nishobora kugukoresha itakubeshye. Tibiriya ni uburyo bwo gufasha, kandi ari uburyo bwo gufatwa. Sekibi iragufatika kugira igikoresho. Ubundi bagashyiramo bati hari abasaseredoti batugiriye inama. Urumva, mwewe murabwira abepiskopi muvuga ngo abasaseredoti bamwe ngo turi kumwe ngo batugiriye inama. Ubwo murimo murakora iki? Cya kindi nigeze kuvuga, murimo murabiba urwikekwe hagati y'abepiskopi n'abasaseredoti. Niba hari ikintu kibi umuntu ashobora gukora, kandi ibyo hari abantu bagiye babikora, ni uguteranya umwepiskopi n'umusaseredoti. Bimwe mu ntwaro za Sekibi nyine ikoresha, izo ziri mwibanze. Uko iyo basezeranya umuntu nyine abantu bavuga bati iki Imana yabumbiye hamwe umuntu ntakagitandukanye. Nk'aba bati
umuntu uzatandukanya iki kintu arabo Imana ubwayo ishobora byose niyo azaba ahanganye nayo. None rero n'umuntu witambika hagati y'umwepiskopi n'umusaseredoti we abakora nk'uwo muntu utandukanya umugore n'umugabo, cyangwa se utandukanya umwana na se cyangwa na nyina. Nkuko nta muntu ugomba guteranya umwepiskopi n'umukristo runaka, noneho kumuteranya n'umusaseredoti byo nagahuma munwa. Ubwo rero abantu bamaze kuvuga bati hari abepiskopi abasaseredoti twagishije inama, mubwira abepiskopi mubiba urwikekwe hagati y'abasaseredoti n'abepiskopi, icyo gikorwa kikaba kidashobora kuba icyaroho mutagatifu. Nyine umuntu aba yaguye muri uwo mutego wo gusenya kiliziya, umuntu kandi yibwira ngo arimo arayubaka. Abashaka kubaka kiliziya bakorera mu kuri no mu mucyo mu rumuri. None rero mu kurangiza, ubwo nyine hari n'abandi nyine bibasiye papa muri iki gihe, ibyo nabyo sinareka kugira icyo mbivugaho. Bamwe bitwaje amabonekerwa, ariko se Bikira Mariya ashobora kubonekera asebya papa? Ibonekerwa ubundi hari amabonekerwa nyine yo kugumura abantu, nkuko iryo jambo rikoreshwa mu Kirundi, babakura muri kiliziya cyangwa se babereka ko bahindura amahame yayo, guhindura amahame yayo. Nk'umuntu nyine akigisha abantu ko iyo umuntu adahagijwe apfukamye kandi ku rurimi ahabwa urupfu. Iyo nyigisho kiliziya ntiyigeze yigisha na rimwe. Abantu muri iki gihe murimo mwigisha iyo nyigisho, mumenye ko namwe murimo gusenya kiliziya. Wowe niba ushaka kubaha Yezu umuhabwa, menya ko mbere na mbere bihera mu mutima. Ntawe nshaka gucira urubanza, no kugira ngo buri wese yisuzume akora icyo Yezu ashaka kandi yitagatifuze. Kubaha Yezu Kristo mbere na mbere ni uguhinduka mu mutima wawe, ukareka gusambana, ukareka gusebanya, ukareka kwangana, ukareka kuvangura amoko, ukareka kugira uburenganya. Hari abantu nyine bazi gupfukama no guhazwa ku rurimi, ariko batigeze bahinduka na rimwe. Kavuga ati ururimi rwanjye ahubwo nduhabwaho Yesu ndarumuhaye, ntawe nzongera gusebya, ntawe nzongera gutuka, sinzongera kubeshya, ibi byose ndabiretse, reka data. Umugani wigishaga nyine avuga ati iyo abantu urukundo rubananiye, noneho batangira gushaka izindi nyigisho. Ati umuntu kugira ngo akizwe birahagije kugira ngo uhazwe upfukamye kandi ku rurimi. Ndakurahiye niba udahindutse, nushaka uzapfukamute uhazwe ku rurimi, uzaba igicibwa niba udahindutse. Ku mutima wawe nyine uwuture Yesu. Ibyo rero byo gushingira inyigisho ku buryo bwo guhazwa ntibishobora kuba ihame rya kiliziya. Nta na rimwe kiliziya yigeze ibigira ihame. None hari abantu babigize ihame kandi babihereye ku mabonekerwa, amabonekerwa atemewe na kiliziya. Abo bantu nabo kiliziya irabakunda kandi irabarebana urukundo. Yezu Kristo kuri arabashaka, yababwira uti nyamara murimo muribeshya. Iyo rero se kibi ijya kwihererana abantu, irabanza nyine ikabatesha icyizere cy'abashumba. Nk'ubwo muri ayo mabonekerwa nyine hari aho nyine umwe mu babonekerwa babo bantu ngo yagiye ngo mu muriro, ngo hasanga ngo abasaseredoti ngo n'abepiskopi ngo bahaye abantu Ukaristiya, Yezu mu Ukaristiya ku biganza. Ese kuko urumva ibyo bishoboka? Ayo mabonekerwa ni amafuti. None rero wowe wagize ihame, ubwo rero ntayo mabonekerwa azameze atyo. None se ubu abepiskopi ahubwo se wasanga sinzi umuntu utarahaza abantu mu biganza wabona, kuko hari ibihugu bimwe wenda mbere y'iki cyorezo
byari umuco ko abantu bose bahazwa ku rurimi. Ibyo biba bifite amateka, wenda hari ikintu cyabaye cyabiba Ukarisitiya, aravuga bati noneho kugira ngo ibyo bidakomeza umuntu ajya yitamira nyine. Ariko kuva mu ntangiriro nyine ntabwo ari uko bimeze. Ntabwo mbere na mbere Ukarisitiya iremwa ntabwo abantu bahagijwe ku rurimi, ni mwakire, barakiriye bararya. Gufata rero ubwo buryo akaba ari bwo ushyira hejuru ngo nibwo bwiza kurusha ubundi, izo ni inyigisho zawe, ntabwo ari inyigisho za Kiliziya. Igihe rero umuntu bamaze kumuteranya n'abashumba bakamubwira ati bariya bose bazajya mu muriro, dore baha abantu Ukarisitiya ku biganza. None se nibatangira kumuhana, kuko hari abo ngewe nagiye nihurira nabo ku giti cyanjye, nkagerageza kubasobanurira nkamusobanurira, eka da ugasanga Sekibi ubwenge bwe yabushyizemo buro irabufunga, nta kindi ashobora kumva. Ibihe rero birakomeye, abantu bagomba gushishoza, kandi gushishoza nyako Mutagatifu Yohani Bosco yarabitwigishije mu nzozi yagize abona ubwato nyine buyobowe na Papa buri mu nyanja burimo kuraswa n'ayandi mato menshi, kugeza aho Papa bamwica, hanyuma bari mu bwato bagatora undi, ariko ubwato bumurikiwe n'inkingi ebyiri ndende, ariko harimo indende cyane nini n'indi iciriritse ariko ibengerana urumuri rwavaga muri izo nkingi rugenda rumurikira ubwo bwato bwegera izo nkingi bubona imbaraga zo gutsinda abanzi. Noneho ubwato bugeze kuri za nkingi byose abanzi bose baratsindwa, umutekano uba wose. Izo nkingi rero zerekana Yesu mu Ukarisitiya, ubwo nyine uhazwa bakubwira ngo umubiri wa Kristo. We ntuzajya ahantu ngo ariko nabo ngo bagira ifunguro ritagatifu. Ifunguro ritagatifu ni iki? Twe ntabwo tuvuga ifunguro ritagatifu, ni Yesu mu Ukarisitiya. Iyo duhaze umuntu bafite umubiri wa Kristo cyangwa akira umubiri wa Kristo, Yesu mu Ukarisitiya mu misa no kumushengerera. Umuntu rero yakunda Ukarisitiya agakunda misa, agenda nyine arushaho gukunda na Kiliziya yimugaburira, birumvikana. Noneho rero hakaba iyo nkingi yindi yari iri kumwe n'iyo nyine y'urwererane, ikaba ari Bikira Mariya. Ahantu batuka Bikira Mariya ujye umenya ko nyine ari ikibazo gikomeye. Aho hantu n'uguhita uhahunga, nta Yezu uhari, urabyumva? Ntushobora gutandukanya umwana na nyina. Noneho rero hari ubwo bwato rero ni bumwe, Kiliziya ni imwe. Wowe ushobora kuvuga ngo urabuvamo ujye muri ayo matoya, ayo ngaho arimo kurasa ubwo bunini, ntibuzagera aho bujya. Ibintu rero bishobora kubera mu bwato bishaka kugusohora mu bwato, ngo iyi Kiliziya ngo wayirambiwe, umenye ko utazabusohokamo ngo ubeho, roho yawe ntizabaho. Ihangane ugume muri Kiliziya, uyikunde uyisabire, bizakugirira akamaro. Kiliziya Gatolika ntagatifu ishingiye ku ntumwa yashinzwe na Yezu Kristo wapfuye akazuka, akayibuganizamo roho y'umutagatifu, akayiha Bikira Mariya nka mama wayo. Ku musaraba igihe yabwiraga Yohana ati dore nyoko, dore mama wawe. Umuntu rero iyo amaze kwegerana na Bikira Mariya agahazwa akegera Yezu mu Ukarisitiya kurusha kumva misa, kandi agakunda abayobozi ba Kiliziya basabira, ntabwo ashobora kuyoba. Noneho ubuyobe bw'iki gihe icyo bushingiyeho bugira gutya ngo Yezu umubyeyi Bikira Mariya n'Ukarisitiya, ngo ariko Kiliziya reka data, urabyumva? Aho ngaho rero Sekibi kinjira kandi igakora amahano, igakora ibintu bibi rwose by'amahano akomeye. Abantu rero mwese mwifite mu mitima yanyu ku rurimi rwanyu amagambo yo gusebya abapadiri bakuru banyu, abepiskopi banyu, cyangwa se mwe mukora inyandiko zihishe zo kubacyurira, mu by'ukuri ntabwo ari uguhana, hanyuma no kubiba urwikekwe n'inzangano
muri izo nyandiko zitagira abazanditse cyangwa se agashyiraho amazina ataraye, ibyo nabyo ntaho bitaniye. Ibyo byose Sekibi irimo irabyifashisha muri iki gihe, isenya kiliziya, irwanya kiliziya, ariko ntizayitsinda. Niyo mpamvu nk'iki kiganiro gitanzwe kugira ngo umuntu ushaka kumenya ukuri akwinjiramo kandi akire, ubwo buyobe busenyuke. Aba bose bakora utugurupe two gusebya papa, two kurwanya abepiskopi, dusenyuke mu izina rya Nyagasani Yesu. Ahubwo hajyeho amatsinda yo gusabira kiliziya, itsinda ryo gusabira paruwasi yacu, itsinda ryo gusabira padiri mukuru wacu, itsinda ryo gusabira umwepiskopi wacu, itsinda ryo gusabira diyosezi yacu. Ayo matsinda niyo agomba kubaho, aho kuba amatsinda yo gusebanya cyangwa se kwitotomba, kwijujuta, kubera ibyo byose Sekibi igenda ibikoresha. Ubwo ushatse wakumva bwa butumwa mperuka gutanga bujyanye nyine no kureka Yezu akanyura ku rurimi rwacu gusa, kugira ngo dushobore kugira imbaraga mu masengesho yacu dusenyera Sekibi. Ndabona rero igihe kigiye, ibindi nifuzaga kuvuga simbivuga, nzabivuga ikindi gihe. Ariko wabibona mu murongo, mu muyoboro wanjye wa YouTube, ibyerekeranye no gusabira abandi, kurwana ku bandi. Na hano nashyizeho linki y'ibyo biganiro. Muri iki gihe Yezu akeneye ko abantu bataba abakirisitu gusa, ahubwo baba abarwanyi. Tugahaguruka tukarwana mu izina rya Yezu, tukarwana kuri roho Sekibi irimo kudutwara. Mbere na mbere ariko tukaba dufite ibiganza bizima bitariho amaraso, ururimi rusukuye, umutima wuzuye urukundo rwa bose. Yezu Kristo akaba dutuyemo koko, tukarwana urugamba. Urwo rugamba rero ntururwana wenyine, ururwana hamwe n'abandi bantu. Nk'ibi ngibi maze kuvuga, ushobora kwegera uwo muturanye cyangwa se inshuti yawe uti, cyangwa se undi musengana, mwasengana guti, urabizi paruwasi yacu ifite ibibazo runaka, reka twishyire hamwe. Yezu yavuze ngo babiri cyangwa batatu tujye dusabira paruwasi yacu turi hamwe. Duhuze isengesho ryacu dusabira paruwasi yacu kugira ngo ibibazo biyirimo bikemuke, dusabira diyosezi yacu se, mukora itsinda nyine ryo gutakambira abandi. Abantu bishyize hamwe gutyo Yezu arabasanga akabafasha. Ibyo rero tuzabigarukaho undi munsi. Reka turangize dusenga kugira ngo Nyagasani Yezu agire amasengesho ya Bikira Mariya, arinde kiliziya ye, abohora abantu bose baboshywe n'ibyo twarwanyije byose. Babohoke mu izina rya Nyagasani Yezu, bakorere kiliziya, bakunde kiliziya, bakunde abayobozi ba kiliziya mu ntege nke zabo, bababone nk'ababyeyi. Ese papa wawe aje yasinze uwamugira uti? Ni papa wawe, yaba yasinze yaba atasinze, uzamukunda kimwe niba kuko wawe wifitemo urukundo. Niba abantu b'abakristo bagomba gukanguka bagasohoka muri uwo mwijima. Abashumba bacu tukabakunda, tukabasabira tubikuye ku mutima, n'abepiskopi bacu niba Roho Mutagatifu yaduhaye, tukabarinda nabo imitego ya Sekibi ishobora kubatungura. Dukoresha amasengesho yacu, dukoresha inama dushobora kubaha nk'uko twabivuze. Ibyo nibyo Roho Mutagatifu ashaka. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka. Mubyeyi Bikira Mariya, ngwino ufatanye natwe muri iri sengesho. Mubyeyi Bikira Mariya, ngwino ufatanye natwe muri iri sengesho. Urwane kuri kiliziya yawe, urwane kuri buri mukirisitu. Sekibi yihererana akamugira inama zitarizo, nawe akazikurikiza. Umugira inama nziza kandi umuhe kuzikurikiza. Rwana ku bayobozi ba kiliziya, kuri Papa Francisco, ku bepiskopi bose b'amadiyosezi yose yo ku isi. Buri wese umutwikiriza igishura cyawe. Abakristo bose Gatolika aho bari hose ku isi ubarinde, n'abatorongereye hanze ya kiliziya Gatolika ubagarure mu izina rya Nyagasani Yezu.
kandi abantu bose bakomerekejwe n'ibyaha bikomeye byagiye bikorwa n'abashumba ba kiliziya bikire mu mitima y'ababikorewe. Ibyo bikomere byomorwe mu izina rya Nyagasani Yezu. Abo bantu bo gusohoka muri kiliziya, ahubwo ugukira kwabo kube n'ugukira kwa kiliziya. Nyagasani Yezu, Roho Mutagatifu ukiza abarwayi, Roho Mutagatifu bohora abantu ku byaha, Roho Mutagatifu ukiza ibikomere, Roho Mutagatifu bohora abantu ku ngeso mbi, natumanukireho kano kanya mu izina ryawe Yezu. Roho Mutagatifu, Roho Yezu, ngwino usengere mu mitima yacu, maze isi bohoke mu izina rya Yezu. Mu gihe twamamaza izina rya Yezu, ngwino rivugire muri twe rikize isi, ribohora abantu bose. Nyagasani Yesu niwe wagize uti, abazaba baranyemeye bazarambura ibiganza byabo ku barwayi bakire, nibagira icyo banywa cyica ntacyo kizabatwara, bazirukana amashitani mu izina ryanjye. Nyagasani Yesu, kubw'amasengesho ya Bikira Mariya, intumwa ntagatifu Petero na Pawulo, mutagatifu Yosefu n'abatagatifu bose, rambura ibiganza byawe ku barwayi bakire kano kanya. Kuba afite urwango rwa kiliziya barukire kano kanya mu izina ryawe Yezu. Ababoshwe na sekibi ikabasohora muri kiliziya, izo ngo izicike mu izina ryawe Yezu. Ndambura ibiganza byanjye kuri buri wese mu izina ryawe, mu biganza byawe Yezu bitwikiriye isi yose. Amaraso yawe matagatifu natembere muri buri wese, akiza indwara zose. Abarwaye indwara z'umutima bakire, abarwaye abafite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso bakire mu izina ryawe Yezu. Abarwaye indwara zinyuranye, coronavirus COVID-19, abarwaye sida, abarwaye kanseri zinyuranye bakire mu izina ryawe Yezu. Rambura ibiganza byawe bikiza. Abarozwe ubwo burozi bubavemo mu maraso, bubave mu ngingo, bubave mu maraso, mu mibiri yabo, bakire mu izina ryawe Yezu. Kandi ubohore abarozi, babohore kuri sekibi wo kuroga, maze bagukorere Yezu. Nyagasani Yezu, Roho Mutagatifu namanukire ku isi yose, maze indwara zikire kano kanya, ruhombi zihunge mu izina ryawe. Twambika ububasha ko kuzirukana, maze buri wese azimeneshe muri bubwe, mu rugo rwe, aho aba hose, aho agenda hose, maze izina ryawe rihabwe ikuzo, ripfukamirwe mu ijuru ku isi n'ikuzimu. Data, ahabwe ikuzo, roho zikire mu izina ryawe Yezu. Sekibi by'abayobozi ba kiliziya, sekibi bya papa, sekibi bya abepiskopi, aho abo mu gihugu icyo ari cyo cyose, sekibi uri bo wese usebya abasaseredoti, abapadiri bakuru mu maparuwasi cyangwa abayobora imirimo iyi n'iyi, sekibi usebya abayobozi ba kiliziya bo mu nzego zose, mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo uri mu Karistiya, ibikorwa byawe ndabitwitse, mbitwikije amaraso ya Yezu Kristo, mu izina rya Yezu.
imitego yose wateze abo bose ndayitwitse mu izina rya nyagasani Yezu Kristo, nyitwikishije amaraso ya Yezu Kristo. Nawe ndakwirukanya sekibi mu izina rya Yezu Kristo, genda ujye mu muriro utazima munsi y'umusaraba wa Yezu Kristo wamutsinze. Ndabigutegetse mu izina rya nyagasani Yezu Kristo, ntuzagire umuntu ugarukamo, ntuzagire aho ugaruka. Sekibi wakuye abantu muri Kiliziya Gatolika ngo barahunga ibyaha byabo, mu izina rya nyagasani Yezu Kristo ndakwirukanye, mbakwirukanyemo. Abo wakuye muri Kiliziya Gatolika ndabakwambuye mu izina rya nyagasani Yezu Kristo. Ndakwirukanye, genda ujye munsi y'umusaraba wa Yezu Kristo mu izina rya nyagasani Yezu Kristo, mu nyenga y'umuriro ntuzagire umuntu ugarukamo, ndabigutegetse mu izina rya nyagasani Yezu Kristo. Ibikorwa byawe byose, amatsinda washinze yo gusebya Kiliziya, amadini washinze yo gusebya Kiliziya, ndayasenye mu izina rya nyagasani Yezu Kristo. Aho wayashinze hose, ayo mashyirahamwe yo kurwanya Kiliziya ndayashwanyuje mu izina rya nyagasani Yezu Kristo. Nyagasani Yezu, umugisha Kiliziya yawe, umugisha abayobozi ba Kiliziya yawe, umugisha Papa Francisco, umugisha abepiskopi bawe, umugisha abepiskopi b'isi yose, abasaserodoti bose, abantu bose bakunda Kiliziya yawe, bayirwanira ishyaka aho bari hose. Batwikiriza ibiganza byawe, bambika igishura cy'umubyeyi Bikira Mariya. Sekibi ntigire ubuhare ku magambo yabo, ku bikorwa byabo, ahubwo bitagatifuze, batagatifuze n'abandi mu izina ryawe Yezu. Yezu, rambura ibiganza byawe ku bantu bose bafite ibikomere by'urupfu, bakize mu izina ryawe Yezu. Yezu, sekibi bikomere, sekibi ubusambanyi, sekibi w'inzangano, sekibi ivanguramo, sekibi ibinyoma, sekibi wo kuzimura, sekibi wo guharabika, sekibi wo kubeshya abantu bakandika inyandiko zidasinye, sekibi wo kubiba inzangano mu bantu mu buryo bwihishe. Mu izina rya nyagasani Yezu Kristo uri mu Karisitiya ndakwirukanye, mu izina rya nyagasani Yezu Kristo wapfuye akazuka ndakwirukanye, genda ujya mu muriro utazima. Ibyawe byose ndabitwitse, mbitwikije amaraso ya Yezu Kristo. Genda ujye munsi y'umusaraba wa Yezu Kristo, umuntu utazima, ntuzagire umuntu ugarukamo, ndabigutegetse mu izina rya nyagasani Yezu. Uri umutegetsi n'umukiza Yezu, kiza abantu bose, bakiza indwara zinyuranye Yezu. Abagore bashaka gusama ntibabigereho, gusama mu izina ryawe Yezu. Abagore bakuramwo amada iyo bayasamye, ko ibyo bitazongera kubaho mu izina ryawe Yezu, kugira ngo bazasingize izina ryawe. Senyagura ububasha bwa sekibi, iz'abapfumu, iz'abarungi, iz'ibitega, iz'anyabingi n'ibindi bibi byose mu buzima bw'abantu. Sekibi nyabingi, sekibi wirungi, sekibi w'ibitege, sekibi w'amahembe, sekibi ryangombe, mu izina rya nyagasani Yezu Kristo mwirukanye mu bantu bose, mwirukanye ku isi hose, mu izina rya nyagasani Yezu Kristo wagutsindiye ku musaraba. Uko yagutsindiye ku musaraba, nagutsindire mu ngo zose, nagutsindire mu bantu bose. Genda ujye mu muriro utazima munsi y'umusaraba wa Yezu Kristo wagutsinze. Ibikorwa byawe n'ibinyoma byawe ndabisenye mu izina rya nyagasani Yezu, bisenyesheje amaraso ya Yezu Kristo. Yezu we, uri muzima, garagaza urukundo rwawe, rugaragarize bose mu izina ryawe Yezu. Ereka bose kuri muri Kiliziya yawe, hashyira impumuro y'urukundo rwawe, habiba ibyishimo byawe n'amahoro. Shyira ubumwe muri Kiliziya yawe, abepiskopi bakundane hagati yabo, abepiskopi n'abasaserodoti bakundane, abihaye Imana bakundane mu ngo zabo, mu miryango yabo, abakristo bakundane mu ngo zabo no mu miryango remezo. Inzangano zitsindwe mu izina ryawe, icyo zaba zishingiyeho cyose nyagasani Yezu. Yezu we, uri muzima, garagaza urukundo rwawe, wiyereke bose, ubereke ibyishimo byawe, ubereke amahoro yawe, ubabuganizamo ibyishimo byawe, ubabuganizamo amahoro yawe mu izina ryawe Yezu, kugira ngo data ahabwe ikuzo naho zikire.
nyagasani yezu nabane namwe, ushobora byose nabaha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka. Urakoze Yezu. Urakoze nyagasani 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 Yezu. Del cielo ha bajado la Madre de Dios, cantemos el ave a su concepción. Ave, ave, ave María. Ave, ave, ave María. Cantad a María, cantad en su honor. Tejadle guirnaldas, guirnaldas de amor. Ave, Ave María.